zaburi nshya. Yesu ashimwe. Hano turaziranye, ndi Jean Paul Nzaramba niyo mazina yanjye. Hanyuma turifatanije muri paruwasi umurimo w'Imana. Imana yahabwa icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana, dusoma Kuva, igitabo cyo Kuva 14. Kuva 14. Bafatanye Kuva 14. Kuva 14 dusome umurongo wa 13 n'uwa 14 n'uwa 15. Kuva, dufate Bibiliya dusome. Kuva 14 umurongo wa 13. Kuva 14 13 n'uwa 14 n'uwa 15. Dusome mirongo 3. Hanyuma turaza gusoma no mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo, tusoze dusoma aho ngaho. Igitabo cyo Kuva 14 umurongo wa 13. Dusome. Mose asubiza abantu ati, nibyo? Mwitinya mwihagararire gusa. Murabaga kizo Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. Kuko abanyagiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere. Uwiteka abaza Mose ati, niki gitumye untakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Amen. Dusome urwandiko rwandikiwe Abefeso 11 umurongo wa mbere. Urwandiko rwandikiwe Abefeso 11 umurongo wa mbere. Abaheburayo. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo. 11 umurongo wa mbere. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo 11 umurongo wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo 11 umurongo wa mbere. Kwizera no kumenya rwose ibyiringiro udashidikanya ko bitazaba. Nibyo? Kandi niko kuduhamiriza ibyo tuta ko ari iby'ukuri. Amen. 6. Ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Nibyo? Kuko wegera Imana akwiriye kugira gute? Yuko ikagororera abagize gute? Abashaka. Imana duhana umugisha. Ngiye kubaganiriza ijambo rivuga kwizera. Amen. Kandi kwizera ni ukuboko. Ni ukuboko Imana yahaye abizera kugira ngo bakire iby'Imana bateganyirije. Biragoye kwakira ibintu by'Imana utagira kwizera. Yesu ashimwe. Amasezerano menshi ufite biragoye ko wayinjiramo afite kugira gute? Afite kwizera. Hanyuma ijambo rikomeye biragoye ko wajya mu ijuru utagira kwizera. Ntabwo wajya mu ijuru utagira kwizera. No muri ibi byarabiririmbye. Tuzajya mu ijuru kubwo kwizera. Ni imigemo 3 kwizera. Ni amagambo bumva asanzwe mu kanwa, ariko biravuze ngo kuko utizera bidashoboka ko gira gute. Kandi mu ntambara nyinshi z'abakristo, ibi ngibi mubona abakristo bandagaye hirya no hino, Satani yabanje kubiba kwizera kugira ngo abakristo benshi base nk'abarindagiye, ariko yabibye ijambo bita kwizera. Hanyuma turaza gusoza, turi kumwe n'abakozi b'Imana, turaza gusoza tubwira Imana ngo Mana utubabarire. Hanyuma irindi jambo turaza kwibwira ngo Mana utwongere kwizera. Yesu yabwiye abigishwa be bamaze kumubwira ngo twongere kwizera, arababwira ngo mwagera kwizera kungana n'akabutoka ni gato. Bajya mubona umugabo witwa Bernard wo muri Yozeya nakunda kutugendana. Ni gato. N'urutete rw'umuceri rurakaruta. Ni gato. Ariko arababwira ngo mwagira kwizera kungana nako. Mwabwira umusozi ngo utabwe mu nyanja bikagera bite? Umukristo ufite kwizera abafite ubutunzi bukomeye kuruta umuntu ufite etaje. Yesu ashimwe. Mwami Yesu ashimwe. Hanyuma ndabaganiriza ndigarukaho cyane
kandi simfite iminota myinshi kuko mu kanya ndahita nsoza. Niba hari ikintu kigoye abanyetorero batari bake ariko si bose nuko bari muri uru rugendo baratakaje uku kwizera, kandi uku kwizera si amaboko gusa, ni n'amaso areba aho ugiye. Amen. Ni kwizera. Urabona aya maso yacu aya nubwo kwambara rinete nk'izo mama yambaye, maranyumva, ntago ushobora kubona aho ugiye kubera ko ni inzira iri mu mwuka, ariko kubwo kwizera umukristo aba afite uhita ubona aho ugiye. kandi niko kuduhamiriza ko ibyo tutabona ari ibyo ngo ari ibyo kuri biriho. Ariko n'umugome ikintu yakoreye abakristo yarababwiye ngo yabanje abiba kwizera, hanyuma iyo utakugira usa nkaho ugiye aho utareba, ariko iyo ugufite urakomera, kababwira ngo nubwo bikomeye ariko kubwo kwizera nzagerayo. Yesu ashimwe. Hanyuma rero kwizera kurakura, kwizera kuravuka, hanyuma kuragenda kugakura, hanyuma uburyo tugenda tubana n'Imana niko kugenda gukura. Kandi imirimo y'Imana niyituma kwizera kwacu guhagarara kugahama. Hanyuma rero mwese murimo hano mwagiye mubona imirimo y'Imana, kuba uri uyu munsi ni ukubera Imana. Kuba uriwe uyu munsi, iryo zina ufite n'abo bana ufite n'urwo rugero urimo, ni ukubera ko hari icyo Imana yagize gute. Icyo rero yakoze nicyo kikubwira ngo n'ibyo itarakora izagira gute. Iyo ubundi abantu bafite kwizera bakunda gushobora Satani bakamucecekesha, bakamubwira ngo ceceka n'ukuri, uyu munsi ni kuwa kane, n'ejo kuwa gatatu twabayeho. Iyo umuntu afite kwizera aramubwira ngo n'ukuri ceceka, umunsi ngapi? Saa moya n'iminota hafi 40. Ceceka n'ejo no kuwa kabiri no kuwa mbere no ku cyumweru no mu kwezi gushize no mu mwaka ushize nabonye ukuboko kwiza kw'Imana, n'ejo kuwa gatanu nzabona imirimo y'Imana. Ibi rero Imana idukorera nibyo bituremera kwizera. Ntibwagombye rero gutakaza kwizera kuko Imana yarakoze. Rangurura, hari icyo mushinja Imana? Banyabiryogo, hari icyo mushinja Imana? Iyo rero Satani akukwambuye arakubwira ngo ntacyo Uwiteka yakoze, akakwereka ko ntacyo yagize gute, ntacyo yakoze, ukazima ukarangira ukabaho iteka ryose uvuga ngo ariko ibi ngibi Imana izabikora ryari n'ibindi izabikora ryari. Ariko reka mbabwire, nta bintu bigoye birimo hano. Iyo umukristo agumanye kwizera, ubukristo bwe ntabwo bunyeganyega. Kwizera ni intwaro ya kane Paulo yabwiye Abefeso. Uvuye ku kuri ukambara gukiranuka, ubutumwa bwiza, yarababwiye ngo mutware ingabo, mutware kwizera nk'iki, ingabo, kugira ngo mubashe kuzimisha imyambi yose ya wa mubi yakiki umuriro. Hanyuma reka mbabwire, ubona imitima y'abantu ijagaraye kubera iki? Ubu abantu bajagaraye mu mitima, ubuzima bwabo ntabwo buhamye neza, n'ubuzima bwabo ubona ko abantu bajagaraye, n'abantu bafite ubwoba. Kandi iyo umuntu yagize ubwoba, kwizera kuba kwagize gute? Kuba kwacogoye. Ariko impamvu tutagira ubwoba nuko tuba dufite kwizera. Ukurikije amagambo dusomye, nusoma ku murongo wa 10 aho tutasomye, nasomyeho Mose akomeza abantu ku 10 kugira ngo nabikoze kugira ngo twihute. Ku 10 harimo urusaku abantu bavugije ngo mu Egiputa nta mva ziriyo. Reka mbabaze, ubu Abisirayeli nibo bari kugera ku nyanja bakavuza induru, ukurikije ibyo babonye nibo bagombaga kuvuza induru. Mutsubize, ye Mose, mu Egiputa nta mva ziriyo, kuzana tufire hano kuri iyi nyanja. Iyo tureka mbabaze, ibintu Imana imaze kubakorera bigeze mu 10, ibimenyetso 10 by'imbaraga. Kandi wereka mbabaze, ushobora guhamagara ibikeri bikaza wowe mu bushobozi bwawe, ibyuzi byose ngo bizane iki?
babonye ibikeri biza barabibonye oya ntibabibonye bumvise amakuru ariko Gosheni aho bari Imana yarabarinze inda zo mu myenda zariye abanyegiputa zirabarya ariko aho bari Gosheni nta nda zabariye umwijima wamaze iminsi 3 Bibiliya ivuga ngo n'uwigikorwa wari umwijima ukoraho ukawumva Gosheni ntiwigeze uboneka hakomeje kuba umucyo ariko Imana ikubitisha abanyegiputa umwijima inzige ziraza ibibugu biraza final ikubita abana b'imfura ariko nta mwana wo mu Isirayeli bagize gute reka mbabaze abisirayeli nibo bari kugera ku nyanja bakavuza induru iyo uvuza induru n'ibyo Imana yakoze umva ufite rezo iyo usakuza wowe umukristo wo mu biryogo iyo usakuza imbere y'Imana n'imbere y'abantu n'imbere y'abadayimoni ufite rezo yakobanza wirebe reba ukuza uri ufite rezo yo gusakuza ko mutanyumva kaba Kristo bafite rezo yo gusakuza ureba mugenzi wawe mu maso mubaze ubu ufite impamvu yo gusakuza urasakuriza Imana urasakuriza abantu urasakuriza ushobora gusakuza kugeza ubwo utekereza gusubiraho Imana yagukuye baravuga ngo iyo tuba twagumye mu Egipu aho bariho neza Imana ibakuyeyo amaboko akomeye reka mbabaze ubu ngubu mwese mufite ibintu bibasakurisha mwese nabi Imana yagiriye neza barasakuza ahubwo sinzi neza yindi mukeneye nabi Imana yagiriye neza sinzi urwego mushaka ko Imana ibagezemo bituma mwatuza icyo cyose ukeneye nta nari muri mwisi utazagira icyo ukeneye twize muri economie politique ni somo twize riravuga ngo besoin ni iki mu Kinyarwanda ni ikintu duhora dukenera ntikijya kirangira kugeza ubwo uzapfa wagira miliyoni ukumva ushaka 2 wageze 2 ukumva ushaka zingahe wageza muri 5 ukumva urashaka 10 wageza mu 10 ukumva urashaka miliyari ubu na wa mukire wa mbere ufite miliyari zirenze 100 z'amadolari ngo yumva ashaka izi kugeza ubwo azajya mu itaka igihe cyose nutizera Imana uzahora wumva hari icyo Uwiteka ataragira gute kandi umuntu utagira kwizera ntagira umutima wo gushima Imana bane namwe bene data twigira kuri aba banyegiputa ubundi naje kugenzura nsanga abisirayeli mu butayu uburyo bagoye Mose bameze nk'abapantekote banone bataye kwizera abisirayeli mu butayu bameze nk'abapantekote baguye mu mutima barasa n'ishushimwe kuko niryo torero twigiraho itorero ryo mu butayu niryo torero dukunda kwigiraho na Paulo yarabyanditse mu Bakorino ba mbere ibice 10 niryo torero twigiraho impamvu dukunda kubigarukaho ni ishusho yacu neza umuyobozi wayoboraga ni Mose natwe umuyobozi tuyobora ni Yesu abarokore uyu munsi bagoye Yesu kubera ko batanyuzwe kandi kutanyurwa bizanwa no gutakaza kwizera Imana yawe no kwigirira icyizere Imana turengere muri umugobo wo gusenga rero Imana twongere kwizera haleluya bene data Imana twongere kugira gute reka nimutagira kwizera muzaba amabandi kubera ko isi iragoye nutizera Imana uzajya ubaho kubera ko wibye kandi abarikore benshi bararimanganije babaye aba escroc cyo bita kuba escroc gentil yantize ejo nimugoroba nzagera gute nzayaguha ariko hagera nimugoroba ugahita umukwepa mushobora kudasambana mushobora kutazakora ibyaha bimwe na bimwe ariko ibyaha bituma mubaho mukabigumana mbuze gutema ibyaha bituma abantu bakumbe bagira bate najye mukagira bite mukabigumana yantize ejo nzayagira gute ukabona umuntu yirirwa kwepa banke yirirwa kwepa abantu yirirwa aca ibyo Imana yakoze ntabibona ariko reka mbabwire muri uyu mugoroba Imana itwongera kwizera umwami Yesu ashimwe Imana itwongera kwizera kandi niyo kwizerwa
Imana yahamagaye itorero ntabwo izarikoza isoni. Imana yaguhamagaye ntabwo izagukoza isoni. Uyigirira icyizere niyo kwizerwa. Ari ibintu byamukinisha. Uranyumva? Uziko ari igihe tugira ducya ngo we wasambanye wowe wikinisha tukagira gutya. None iyo umuntu yagize gutya abwira umusambanyi wowe ukwepa abantu kubera ko bari amafaranga mu ijuru ntabwo muri bamwe, imbere y'Imana ntabwo muri bamwe. Iyo uko mutanyikiriza nimushaka mu bireke, ariko mu ijuru babafata ki muri kimwe. Ivuga Imana muyizera. Niba tugeze ku nyanja itukura, Imana yazanye ibiceri niyayindi iracyahari. Iyo yemeye ko ducaho. Ariko Imana ni umuswa. Imana yemera ko mugera ku nyanja n'inswa. Cyari bitegereje ko bayigirira icyizere ko n'inyanja nayo yagera gute. Ariko barayipinga abantu. Ako Abisirayeli nabo barayipinga bayica amazi. Ngo urabona twacahe. Mwacahe. Uzi mwavuyeyo muti. Wekira inzira gute? Mwavuyeyo mute? Ariko ibintu twavuyemo birakomeye. Kandi aho twaciye hari hakomeye. Kandi Imana ikomeye kuruta ibikomeye tubamo. Pastor musengera abantu mwagize neza. Iyi jedi mujye musengera abakristo. Abakristo nibatizera Imana bazaba amabandi aririmba, tuzabavuga butumwa baririmba, tuba abahanuzi b'amabandi, tuzaba amabandi turi muri Kigali nimutizera Imana. Umuntu utizera Imana azabibandi. Ibi ni ibintu biri ku mutima wanjye, ndimo ndabaganiza ibintu biri ku mutima. Nimutizera Imana ni system iri kwisi, n'ubu buryo bw'imibereho buhari, n'isi ngamba z'abadayimoni zihari. Nimutagirira Imana icyizere ngo wiringire Imana uyizere. Umva tubona bambaye rineti, tubone bambaye bubu, tubone inzobe, tubone costume, ariko imitima ariko n'abana beza yiyambarira bubu kagira ngo nta kibazo, kandi umutima waragize gute. Ariko n'abana beza ayikubitiramo costume kagira ngo nta kibazo kigize gute, kandi arimo arabyina ariko karararira aze kurinda Mana we. Ko mutanyikiriza se Mana we. Ako banza nigeze kubivuga, niyo mpamvu babitinye. Nigeze kubivuga banza niyo mpamvu babitinye. Mana we. Ariko wagera mu rugo ubwo burinzi ukabubura, ukararukanuye amaso. Kandi waru urusengero ikaro wendaga kuri mena. Ko Imana izi kugira gute. Ariko mujye mubona abarokore turi abasazi ku buryo dushobora kubyina ibintu bitatubamo. Twarasaze. Ushobora kubyina uzi kurinda, ariko wabona umuserebanyi ukarara udasinziriye. Marie Jose yaza mu rugo ukarara utasinziriye, nta soni. Kabarukora nibo basazi. Ntago mbizi mwana mujye mufasha, tujye dufatanya mu bitekerezo. Ariko abarokore nibo bashobora kubyina ibintu bitababamo. Ugafata abantu ukabestara. Imana irakomeye, Imana igira neza, Imana iratabara, Imana ni nziza, Imana yabikoze izabikora. Ariko wagera mu rugo wowe wakomezaga abandi ngo komera ihangana, wowe gukomera bikakunanira wakomezaga abandi. Akabarukore n'abasazi. Nimwe basazi ku buryo mukora ibintu bitababamo. Mana uri Imana. Iki cyuya ni iki udashobora kuviva ibi bintu. Iki cyuya zanye udashobora kuviva ibintu ririmba. Ihangane igihe ni gito mwene data tukajya kutihangana. Uri muri hanganisha abantu ngo bigende bite wowe utazi kwihangana. Wowe usanga na terimusi yamenetse mu rugo ukavuga amagambo 100. Uriya mwana wayimenya ndanagukase. Ntuzi kwihangana, urimo uratera warazo wihanganisha abandi ngo bigende bite. Utanga ihumure, nawe ntaryo ugira.
urahungabanye ariko urimo ushaka gufasha abahunga kandi nawe ufite ihungabana biragenda bite? Rangura mwege twirirwanye nako babwira nta kibazo cyangwa migiri bangaza babwira mu masengesho bakajya murimba ibintu mutagira ibintu bitakurimo vamo ujye mu kibaya bakuririmbire niba udashobora niba udakomeye jya gukomezwa bagukomeze kuko nturi mu mwanya wo gukomeza nyine twabavuga butumwa Imana iratabara tukabazamura tukabatumbagiza ariko reba umugabo usa nanjye uresha nanjye mu ndeba ariko nkarara nasinziriye n'ukuri kw'Imana kandi umugoroba nawe ariko nanjye nkarara nagize gute nyuma nari kurekura mikrofone nkajya gukomezwa nuko ni mureke ibintu byo kuba mu bintu udasa nabyo ariko twirurize ariko mubona turushwa niki ko mutanyubaza twiruhiriza iki kuba mu bintu tudashobora kuviva twebwe kuvuga ibintu tudasa nabyo ngomwa ega hari ibintu mwe mutekereza murabyumva mwebwe nibyo ibintu babwiye murabyumva mufate oseriye kuko utizera Imana bidashoboka kwagira gute tibishoboka ndaza gusoza mbibabwira nuko iminota ishiranye ntabwo byakunda mufate Imana ko Imana ikomeye Imana iri hejuru y'imbaraga zose Imana nta na kimwe kiyinanira iyashoboye ejo kuwa gatatu n'uyu munsi irashoboye n'ejo kuwa gatanu irashoboye no kuwa gatandatu irashoboye ntabwo ari Imana ikora mu gitondo ngo saa sita ngo ibinanire ni Imana idatsindwa ku rugamba ni Imana ishobora byose yikorere rero wiyizera haleluya yikorere ugize gute yikorere uyizera irashoboye ifite imbaraga nta kintu kiyinanira ako abisiraheli nimubumvise kugeza ubwo badiranisha Mose baramubwira ngo ibi bintu tuzanyemo ntago bikunda ntago bigira gute kugeza ubwo nawe bamucogoza kugeza ubwo Imana imubajije ngo niki gitumye unta bwira abisiraheli bakomeze bagere bate kubwira abantu imitima yatakaye yarababwiye ngo Imana irambwiye ngo tugende baramubwira ngo ariko Mose ako nawe tugende se duce uva kubwira abantu bamaze kumera gutya bagize ihungabana ko ngo Farawo ari inyuma Farawo uri inyuma n'Imana ikurimo igikomeye ni iki kuryamye udasinziriye urayifite se akusi ni ibiki byo kumutanyumva uraza kutubwira ko ifite kandi udasinziriye asubiremo Farawo ni ikurimo igikomeye ni iki uburi kibitotsi mu ndebe nyine kuki uhagaritse umutima kandi igikurimo ikomeye ku rutande nuse murabizi ko uruta Farawo imbaraga murabizi ntako bakristo barabizira murabizi ko uruta Farawo imbaraga uhungabana ikize ugize ubwoba bw'iki igitangaza ibintu by'Imana si amagambo ibintu by'Imana tugomba kubiviva ibintu by'Imana ntabwo ari amagambo ibintu by'Imana biriho kandi Imana iriho haleluya ibintu mwagiye mu Mana iyi nda ya gatanu ubizavuka koko izavuka iya gatatu se yarapfuye iya kabiri ko yavutse ubwo akobo kumutanyumva iya kabiri yaravutse niba niya mbere yaravutse ubwo iya gatanu kubera kitavuka ubwo iya kabiri yavutse Imana ireba iya gatanu Imana irasinziriye Komana aba bana barindwi koko ubu muri uyu mujyi bazabaho bazagira bati kubera ko mwashutswe n'isi mwihimbiye ubwenge ariko ubwenge bw'abadayimoni Mana barindwi muri uyu mujyi bangahe Mana batandatu muri uyu mwahimbye ubwenge bw'abadayimoni mwanga kwizera Imana yabeshaho n'icyenda
kuko utizera bidashoboka ko agira gute. Ngarukiyaho ibyo navuze murabyumvise ko kuko utizera hazajyayo, ntabwo azajyayo. Rahimbye ubwenge muzana ibintu abantu babigishije Imana itabigishije, kuko utizera Imana abayisuzuguye uzagerayo. Impamvu baciriye mu butayu bagapfa nuko batayizeye, impamvu bashiriye mu butayu. N'abarokore bazagwa ino ntibazagerayo kuko batizeye Imana kandi ariyo kwizerwa. Yesu ashimwe. Mwami Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. None ubu mwese muri abanyamugi, mwese mwavukiye hano? Hari abantu bavukiye mu cyaro? Murahari? Hari abantu bari ibivuzo muri mwebwe? Mwarabiriye? Mwarapfuye? None mupfuye murya umugati? Ibivuzo ntibyakwishe. None uyu munsi usigaye ujya muri alimentation ukagura umugati, uragenda n'ifiriti bamwe mwana zivuyeho kubera ko mwana byibushye mugabanya amavuta. Uwo muntu uva ku ifiriti upfuye ute kandi ibivuzo bitarakwishe? Murabona ubwenge bw'abarokore, murabona kwakira imirimo y'Uwiteka, murabona abarokore bakira imirimo y'Imana neza kweri, murabona muri ku rwego rwo kwakira ubwenge bwanyu burimo barakira ibintu Imana yakoze neza. Mwabagabo mwe, umugabo usa nawe, umugabo utebeza, umugabo usiga uba mu biro, umugabo usiga afite imodoka ye akitwara, undi akaba afite moto, undi akaba afite inzu ye. Koko ukodesha ntiwapfuye, upfuye udakodesha, ku buryo uhagarika umutima ukajya muri ibyo byaha wagiyemo kubera guhagarika umutima. Babazi, hari abantu banyu bigage muri mwebwe ko mutishwe nabyo, mupfuye mu icyayi. Ntiwishwe n'ibigage, upfuye mu icyayi. Ariko ukajya gatubyuka mu gitondo, abantu bakajya ubujumba bukonje n'amateke mu gitondo, ukasanga ubwana ubuda bwarabyimbye iyo mu cyaro, ubuda bukabyimba. Ariko umuntu utarishwe n'ibikoro n'amateke, upfuye urya umuceri ku buryo utakaze ibyiringiro. Satani akakubwira ngo ntacyo Uwiteka yakoze, nawe ukabyikiriza. Kugeza ubwo Satani anigira abantu ku nyanja, arababwira ngo iyo Mana ntaho izabajyana, kwivovota kwatumye bapfira mu butayu. Nimwivovota mwaba Kristo mwe. Nari mbabwira ikintu Imana yambwiye, iyo abakristo bivovota bakiganyira baba barimo gutera ikorasi ihimbaza abadayimoni. Iyo wivovota wiganyira uba urimo gutera ikorasi ihimbaza abadayimoni. Ikibazo uranabivanga ukongeraho uzikurinda Mana we. Ikibazo ukorera abami babiri. Iyo wivovota uba uri kuramya abadayimoni, uzikurinda kubaha Yesu, kandi Yesu yaravuze ngo ntawe ukeza abangahe. Iyo wivovota uba ukorera abadayimoni, uba uhimbaza abadayimoni. Kubaza no muri korari nabo ugahimbaza nde? Urahitamo rero, urareka kwivovota cyangwa ukomeza uhimbaza za korari. Muranyumvise se ubwo? Hari ibintu bitangaje pastor. Kiye gusenga, hari ibintu bitangaje. Murebe ukuntu musa akubera tangaje. Koko n'abantu bambara n'amarinete vraiment. Namwambaye n'uti. Mana yarabakesheje n'amarinete murayambara. Marasobanutse, ariko abantu bakarara bareba. Tuzabaho dutemana. Tuzabaho akuvurema reba. Ariko reba je nitanzeho urugero. Reba umugabo ungana nanjye n'incuro maze imisi nigisha, Satani akamfatira ku ijambo ngo Minervare bizavahe. Karara ndeba. Karara nekinikaho nzayashugurika naho nzeskoroka. Ariko Imana yamaye abana n'injiji. Ntabwo waduha guhamya ejo bundi ikintu cyakubayeho. Umwana wareze akuzanira azana n'abandi bana, ubu n'ibyatunganye n'ibiga. Imana ishimwe. Imana n'injiji ku buryo warabuteka imitwe yaho uziba, yaho uzariganya kugira ngo abana bige. Imana n'injiji yaguhaye abana kuburyo urarutekinika. Iyo wirwanira Imana irakureka, ariko uyirindiriye iragutabara. Bareke kuvuza induru nk'iza Bisiraheli. Niyo jambo narimbazaniye. Niba ribaguye nabi mwihangana, mwabigira mutese, murarirya tu, murarimira nta kundi muri bubigenze. Ubu Imana yabaguye gitumo, muri kinduru, mu masaro yanyu mufite induru, mu buriri bwanyu mufite induru, mu mabanki mufite induru, mufite
ufite induru, kandi si induru igaragara. Iyo bantu muzifite induru muyifite mu bitekerezo. Imana isoma ibitekerezo byanyu igasanga murahangayitse. Mfite akana k'imyaka 4 n'akana gato k'agahungu babazi, urugero nawe uramutse ugafite. Ako kana katarwaye pasi, hari ibindi gatekereza, kageze mu buriri gasinzira, hari karahangayitse, ibyo kurya n'ibyo gwiki karahangayitse, tikifite ibitotsi, gafite papa na mama baraho, ntigasinzira. Turabyemera ngo reba mubyutse saa 8 z'ijoro, nibiraba nyine ni n'urugero ndimo ndaba, reba mubyutse saa 8 z'ijoro, kasanga agahungu kanje kicaye ku buriri saa 8 z'ijoro. Kwa kundi umubyeyi ajya kureba niba abana biyoroje, najye gukareba ngasanga karicaye, abaza se mwana wanje ko wicaye utaryamye, kagahita kambwira ngo papa ndimo ndatekereza umugati w'ejo aho uzava. Sinagira ubwoba, navuga ko dayimoni zateye. Reba irindi joro ngasanga nabwo karicaye, kagahita kambwira ngo repwe papa ndimo ndatekereza aho Minerval izava. Sinabangiza ibyago kumva kana kangana gatyo karaye gahangayitse, kandi gafite papa nande. Hano harimo abana b'Imana, hano ndimo navugana n'abana b'Imana, bazamuri biganza ndeba abana b'Imana. Uziko nta soni ko murara muhangayitse kandi Imana ihari, hari weso, ko murara mukanuye ibitekerezo byanyu ko birara bikanuye. Ni papa wanyu cyangwa muri ni ubabyara? Oya munumve, ndashoje. Umwana wanje yabura ibitotsi. None umwana wa Jean Paul mwarimu muri ADP, sindi mwarimu. Umwana wa ntabwo ari pasteur none Theogene cyangwa pasteur sanzwe rwimo, no umwana wa mwarimu. Muri umushahara wa mwarimu muri ADP. Umwana wa mwarimu Jean Paul ko asinzira, umwana w'Imana uri hano ko adasinzira. Imana na mwarimu igikomeye niki? Imana na mwarimu igikomeye niki? Mwe muratangaje, uwa mwarimu arasinzira ariko Imana ntagera gute? Kugeza ubwo wirwanirira muri ayo, kugeza ubwo wiganira, kugeza ubwo watakaye kubera imibereho yagutakaje, ubura position y'ubukristo, mibereho y'ibirayi n'umuceri na Minerval, ibintu biri simple. Dusenge rero, urakoze. N'abapagani barabibona, urakoze cyane. Niko Yesu yabwiye abigishwa, arababwira ngo nimutuze, ibyo n'abapagani barabibona kandi barabibona. Dusenge rero, yabaye rugero, umwana wa mwarimu arasinzira, uri umwana w'Imana, ko ibitekerezo byawe bijegaraye no kubera iki? Kubera ko ubuze ibitotsi, kubera ko ibitekerezo byawe bitakaye, kandi ibitekerezo by'umwana wa mwarimu asinzira. Papa arahari, reka niryamire, kana kanje shaho, kako kana karasinzira shaho, kazi no kugona kakaryama. Ariko umwana w'Imana uri mu biryogo, ibitekerezo byo birashagaraye, kuko utizera bidashoboka ko. Senge, reka dusenge. Biragoye kubura equilibre mu bumana, ugendera mu modoka utaragura n'igare wararyamaga. Umuntu utarapfuye atagira igare ariko akaba apfuye atwara imodoka. Ubukire bw'abanyakigali buri ko mutanyumva, uri veicile uratwaye, uragize gute? Ukenda kwikubita ku giti kandi utarayigura wararyamaga. Imana bane namwe. Dusenga amasaha arageze. Yesu ashimwe. Ngwino hano ufashe, hanyuma senge, ngwino. Hanyuma senge. Mfite ibintu byinshi ariko reka mbabwire, byarangiye Imana ibabwiye ngo reka aba baturage byibura mbereke ko ndi Imana. Mose niko mfite yankoni. Hanyuma babwire bagende, arababwira ngo umva, irambwiye ngo nitugende. Agira ikize, yarabanje arababwira ngo yarababwiye ngo nimuhagarike, mwizere Imana. Yesu ashimwe. Abanyagiputa mwabonye ntimuzongera kugira gute? Yarafite ibihamya vuga ngo Imana idukishije hano n'ibyo yakoze ejo hashize no mu kwezi gushize irakomeye.
ariko arangije kubibabwira aramubwira ngo nyene ntituzongera kubabona ntitugiye gupfa. Ariko Imana aramubwira ngo ndabona nawe bagucogoje niki gitumye unakira, babwire bagire bate. Umugabo aragenda ahagarara ku nyanja yihagarara imbere arababwira ngo irambwiye ngo tujye. Baramureba ngo yigeze, baramureba baramwira ko Mose ashobora kuba ari umusazi, ariko kwizera bimeze nk'imisazi nyine. Ni ibintu wabona bidafatika ariko biri mu imbaraga. Abanyumvise amen. Imana aramubwira ngo rambura. Agira gute? Imana ngiza n'umuyaga, niko birivuga. Kandi bahageze mu mugoroba wa saa 12 izana umuyaga ngo ku birenge bya Mose ngo babona umuyaga ngo utangiye guterura amazi, urayaterura ngo urayahinda yakabita nk'ahari kubitamo ibikuta. Imana Bibiliya avuga ngo yabikoze ijoro. Bibiliya nikimbwira yabikoze ijoro ryose bareba, ntabwo yabikoze ako kanya. Abantu basoma Bibiliya nabi, ntabwo yabikoze ako kanya ngita itanga inzira, oya yabikoze ijoro ryose bareba. Nasomye igitabo kimwe ngo yasatuye inyanja amasaha 12. Usomye Bibiliya usanga Bibiliya ibyemeza neza ngo ni ijoro ryose. Imana yakoze inzira ijoro ryo bareba umuyaga, ngo babona umuyaga urahushe kandi babona ni mwinshi, ariko ikabona yihinda amazi. Barareba Mose arahagarara barareba. Unashaka ko mubireba murebe uburyo ngende ndi bubacira inzira muri aya mazi. Imana imaze gukubita reba mbabwira, negeze ngira ubushakashatsi, nagize amatsiko ndeba inyanja itukura, ndebye profondere yayo ibujya kuzimu. Ni inyanja nini cyane, ibujya kuzimu ipima metero 3000. Metero 3000 ni kilometero 3. Reba nari bujya kuzimu. Kandi murabizi iyo ujya mu mazi ubugera ahantu kure, sibyo? Uko wegera imbere ni kugera gute? Muri nyina, cyo bita muri nyina w'inyanja, cyo bita hagati neza hahandi hakomeye, ni metero 3000. Imana ireba urwo runogo rwose rungana rutyo. Ndavuga harimo abakecuru, harimo abana, ntibazamanuka ngo bazazamuke. Imana itinda itaka. Ibatindira itaka, irarizamura, ibahereza umuhanda. Irababwira ngo nimugende. Hanyuma njye abanyagiputa ndabonana nabo. Reba imbabazi z'Imana hamwe n'urusaku rwabo inzira. Ariko tujuru bageze n'ubundi hakujya barakomeza bagira bate ngo barasakuza ngo bageze kuri Mara. Vrema tekereza, reba vrema wowe wambaye bubu ariko uracyasakuza urashaka ngo nibindi. Reba iduka ufite ariko uracyasakuza urashaka nibindi. Ese ubundi wagi bisengera Bibiri ivuga gute? Bibiri tubuza kwiganyira ariko kwikoreza Imana imitwaro ntabwo tubibujijwe. Wasenze ariko utavuza induru. Senga utiga, ufite uburenganzira bwo gusenga vrema. Mana ngo ni muyikoreza imitwaro ya kuko nitaku, ariko kwiganyira no kwivovota bibi. Kwivovota no kwiganyira nabivuze no guhimbaza abadayimoni. Reba rero, reba iminota yawe yose n'amasaha yawe, reba imisi uzuhimbaza abadayimoni, reba ibyo bintu. Hanyuma kaza no mu rusengero ngo uzikurinda. Reba kwizo mbyino. Kandi mu rugo uri buhimbaze abada, Imana ibafashe. Babwire ikintu Imana yanyigishije, hanyuma dusenge. Witwa nde? Eric nawe? Azarias na Eric. Imana yaranyigishije iki kintu, arambwira ngo ijambo ryo kwizera nuribwira n'abakristo uzaribabwire witonze neza cyane. Bibiliya yavuze ngo kuko utizera. Muzabishimangire bakozi b'Imana, mubishimangire. Kora rirangurura mu byigi. Ni muririmbira Imana tugakoma amashyi, ariko imitima yanyu itizeye Imana muzagumino ntabwo muzajya mu ijuru. Imana ikwiye kwizerwa kuko irakomeye. Mureke ibyo bintu byo kwirwanirira. Imitima yanyu yose igombye kwizera Imana ko niyo yego. Imana iriyemera cyane, irabishaka, irabifuhiye kandi kuko nimutizera mba muzakora amakosa menshi uzahembwa Mana ariko 100,000 wamaye andi Mana ibintu binga wowe wibagiwe ko bihembwe none wigeze kuba utagize gute none wowe utarapfuye udahembwa upfuhembwa. Mana ndashaka 400 ariko kufite urusaku uzi ko wigeze kuba utabihembwa kandi ubaho none uri murayisakuriza ubundi ibikwambuye. Uzi ko n'abadakora babaho, ntabyo muzi. N'abadakora
wigeze ubaho udakora none uhangayitse ukora? Wigeze kubaho igutunga udakora none wanze kubana nayo kandi uhembwa? Wigeze kubaho udahembwa none ubanye nayo nabi kandi uhembwa? Dore imibare mwagiyemo, mana 90 imbigumanye ngatanga 10 by'icya 10 urabona byazangeza kuri 30 kuri usko wajya kugera kuri 30 nta n'urupfusha ubonye. Yo banze kubyikiriza. Wigeze ubaho kugera kuri 30 nta natanu ugize gute? None ariko ubu nivana 10 urabona 90 bizemera. Nimutizera Imana muziba, nimutizera Imana muzakora amakosa menshi. Mana 20 numva nabitanga nasigana 180 dore umemba 200 ariko numemba 300 bishibura ngatanga 30. Umva nudakiranuka kuri 200 na 300 ntuzabishobora. Muzajya mu mibare. Hari wigeze ambwira ngo none urabona ubu ngubu ngo ngewe icya 10 membwa 250 ndabanza ngavanamo dépense yo zose yo inzu na transport yashira ku ruhande na inzu ngayamuha ngo naye guhanga hahanga kora stock iyo hasigaye 50 ngo yo niyo ntangira iki? Muziba nimutizera Imana. Muziba bakristo babiryogo muranyumva? Muziba Imana izababaraho amafuti menshi nimutayigirira icyizere. Kizane wigeze ubaho utayagira kandi ubaho. Imana yarakurinze igutunga udahembwa, ubuhembwa ubu. Dore ukuntu barimo barandeba kuko mvuze icya 10 bahise bagira bake. Naje kubigisha, naje kubafasha mu mugoroba ngo mwizere Imana kuko Imana ariyo kwizerwa. Umva ikintu Imana yanyigishije, yarambwiye ngo ari ibintu mukinisha. Twari kumwe n'umupasiteri umwe n'abavuga butumwa batatu. Hari ibintu mukinisha, hari ibintu mwigisha mutazi, hari n'ibyo mwigisha abigishwa batajya bumva neza. Mwembi abigisha n'abigishwa mutega amatwi. Iyo umuntu asambanye par exemple ntago wabikora ariko n'urugero vuza abantu batatu, turi batatu, Eric na turi batatu mite soza Eric mwene data na Jean Paul. Suppose que Eric aguye mu cyaha cyo kwiba cyangwa cyo kubeshya. Mwene data aguye mu cyaha cyo guhemukira mugenzi we, par exemple cyo gutera inda kandi akanayihakana cyangwa akagwa mu cyaha cyo gusamba wabikora n'urugero. Nge Jean Paul kagwa mu cyaha cyo kutizera Imana. Imana yaratusobanuriye ngo ari wasambanye ari uwibye n'utizera bombi mbashira mu gatebo kamwe. Utizera bidashoboka kwagira gute? Uwasambanye n'uwibye n'utizeye Imana byose birayibabaza. Impereza urugero kugira ngo mubyumve neza. Amatelefone kugira ngo binyorohere yego mu ntoki irambwira ngo reba hondi murabona ko ndi Imana par exemple iri hejuru, sawa? Iyo utanyizeye ubumvanye mu mwanya wanjye ukamanura ukanshira nka hano mu mutima. Iyo utanyizeye ubumanuye mu cyubahiro cyanjye no mu bumana bwanjye. Bango ibi Imana ntiyabishobora, ibi ntiyabikora, ntiyantunga, ntiyambeshaho, ukayimanura ukayishira mu mwanya utari uwayo. Izahangana nawe kuyishira mu mwanya utari uwayo. Iyo utayizeye ubuyimanuye mu bushobozi bwayo, ukicira inzira ukayimanura ukayivana mu cyubahiro cyayo ahituye mu mutima wawe ukayitereka hasi. Hanyuma y'ibintu byose izahangana nawe nk'uko izahangana n'abasambana. Ibyo iratubwira ngo mubyigishe, abazabyigishwa bazabifate bazabishire ku mutima. Iyo utanyizeye uba urimo gukoresha mu byo bita kudegrada. Mbabazi murari Pastor Theogene namwita mwarimu 1 2 mwari nubwo naba nibeshye yabyitaba aracyari mwarimu. Mwise mwarimu umutima sinaba ndimo ndamudegrada. Generali wamwita Serja yakwemerera kw'Imana mwayifashe gutyo mu mutima izabemerera. Usenge
warayimanuye cyane ubona ko itagutungira abana hanyuma uyita irindi zina izakwemerera ni ukuri zaza muzahangana ni ukuri zaza ntizakwemerera ko uyifata nk'aho idashoboye ntizabikwemerera niko Imana impase kubaganiriza ntizakumva wa mugabo we ntizakwemerera buriya bwenge mwajemo mwihaye ntizakwemerera muyigirire icyizere irashoboye Imana ibaho umugisha twuname dusenge Yesu abaho umugisha cyane gato unama gato dusenge tugiye gufata umwanya dusenge hanyuma buri wese mu mwanya we ntabwo naje kubatera ubwoba oya naje kubabwira imbaraga z'Imana murekeraho kwirwanirira mureke niyo batunze kandi zabatunga ni nayo yabatunze ni nayo yabakuyeho mwabaga reka ubaye uri uyu munsi kuberayo rekeraho kuyita andi mazina reka kuyita kwidashoboye reka kuyitaho kwitakugirira neza reka ntiyabikwemerera iriyemera ifuhira icyubahiro cyayo dore ntiyabyemera ifuhira icyubahiro cyayo ntabwo yabyemera yafushe ifuhira icyubahiro cyayo umuntu wese utihagazeho abatsinzwe n'ijambo ry'Imana haguruke dusenge hanyuma pasiteri Sanzu Rwema azasenge pasiteri Sanzu Rwema reka rukiraho Imana ibaho umugisha pasiteri Sanzu Rwema naza asenge Imana umuntu wese utsinzwe n'ijambo ry'Imana ibi ni mu bikomeze